Kenyara Mungu anataka. Ikimana ishaka rero. Aenda kuingia kumada za ibada. Ye kujya rero mu masomo yukugaragira gusenga. Hapo ndio shida iko. Aho hari kibazo gikomeye. Mimi nataka niwaambie. Kese kama byire rero. Kusali, gusenga sio kuiba. Ntago kuirimba. Hapana. Hoya kusali, gusenga sio kucheza. Ntago kucheza no kubyina. Kusali, gusenga sio kushukuru. Ntago ari ugushimira. Kusali, gusenga sio kuomba. Ntago ari gusaba. Sio kufundisha. Ntago ari kwigisha. Ni vitu tofauti. Ibyo bintu ni bitandukanye. Lakini wenzetu abandi bageze bacu wakapiga ngoma. Wao kwisi ngoma. Wanacheza. Wakapina. Wanaona kama walisali. Batoa na kwa maze gusenga byarangi. Hapana. Soko ni nini? Sio kusali. Ntago ari gusenga. Naomba waniletee hiyo sheeting sasa. Ndasaba batuza ndikaga sheeting karikari hariya. Na niliomba mapema kabisa. Kani pasa kishitiki kuva karisiba wataizana. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Imana mara Qur'an ya jiriti. Niliwaumba nyinyi watu. Na chini na rebe ya majini na wanu. Wasi kila gubangara kile. Aha. Na. Hivo ndio Mungu anasema ndani ya. Mkuma alifuga mara Qur'an. Niliwaumba watu na majini. Na chini na rebe ya majini na wanu. Kusidi wa waniabu. Kukila gubangara kile. Baje vansengano ngisi. Mwenyezi Mungu hawezi kusema hivyo. Imana nako yavuga gucyo asitufundishe kisi ya hanyuma iyo mana nitwigisha uburyo bwo kwisenga. Lazima itufundishe kisi ya ngombe iyo mana itwigishe uburyo bwo kwisenga. Muone kisi Mungu ametufundisha kusana. Ni murebe uburyo Imana yatwigishe gusenga. Ibicishe ku mwana abahanuzi. Yego. Abayisilamu. Yego. Barahena. Bagahenura. Henura. Bagahena. Barahena. Bagahenura. Bagaseka. Nikoba tutuka. Nikoba tutuka. Sasa naomba kila mtu. Nashaka buri mtu sana. Asogee hapa. Arewe hano itegereza hano. Aone sheria ya kumwabudu Mungu. Arewe amategeko kugaragira Imana cyangwa kuyisenga. Ubujyo tubikora naru tubikomora. Aha. Yego. Sogeza hapa kabisa. Uifungure kabisa. Mashallah. Ila hakisha. Naomba waubiri waje hapa mmoja ili wanavaa makanzu. Tashaka banombe makanzu gatwe bahaguruke. Afite makanzu Sadi muze Imam. Abana mutegereze turu yanyu rahat. Abana mukanya nawe tuje kubamagara. Umuntu wese arebe. Mwene siraki. Mwene siraki be 17. Gira ngo bashe mustari moja tu. Murugo murageje. Hao wanaika hapa. Aba bari hano. Ni kama wanakuja hapa fasi yetu sisi. Ngao baje agifasha nyigisho ku mwanya wacu twese ari imbaga yose. Sababu sisi wote hatuwezi kwenda. Kwese rako twasanda ngo tubikore. Mwenyezi Mungu kama alisema tumwabudu. Imana nimeweze kutuigaragire. Lazima itufundishe gisi ya kumwabudu. Ni ngombwa Imana itwigishe no buryo bwo kwigaragira. Sio kucheza. Ntabwo ari kubyina. Sio kuimba. Ntabwo ari kuririmba. Sio kushukuru. Ntabwo ari gushimira. Sio kuomba. Ntabwo ari gusaba. Hapana. Oya. Sio kufundisha. Ntabwo ari kwigisha. Muangalie gisi ya kusali. Murebe buryo bwo gusenga rero. Ndani ya Biblia. Kati ya muri Biblia. 50:17. Mwere sayaki ndo 17. Yego. Agira ati. Yego. Nuki imbaga yose kihutira gupfukama. Niki imbaga yose kihutira gupfukama. Nuko imbaga yose ikihutira gupfukama. Abandi namara kufukama ndavuga ndasenga. Ngo byaragiye. Wagarukiye mu nzira. Komeza. Urabipa. Apa sheferi. You are for a break. Karabandi mwigisha. Eh. Karabandi. Yego. Nikubwe nuri mugabo. Yego. Turi mu gihugu cy'u Burundi. Yego. Hare muri mwene siraki. Yego. Kwasoma uyu muntu. Yego. Usanga ibyo biri hasi biri gukomeze. Yego. Barabisibye babikura muri Bibiliya. Biki? Babikura muri Bibiliya. Shira. Babikura mama we. Nuko imbaga yose. Yego. Nuko imbaga yose kihutira no gupfukama. Yego. Afukane. Tayari. Biki? Iga kozumutwe kubutaka. Wiki iga kozumutwe kubutaka. Yego. Kugira ngo ukoma ikinyarwanda kiri hariya kiravuga kugira ngo isenge umutegetsi wayo. Genda buhoro. Isenge umutegetsi wayo. We mushobora byose. We mushobora byose. Akabani mani somba byose. Amena. Tumusomye mu kicyo wanyu.
nuko mubisoma yo muri mukirisiye mushakiki icyo shaka babahe yawe nibane basenga gutya nibane basenga bashize umutwasi ku butaka niba 17:3 itangiriro Itangiriro Yego Yego 17 Yego umurongo waho wa gatatu cyabisi mama eh mwese muhaguruke 17 itangiriro usubira inyuma gato sawa Abraham was the king of God and the chief of the food. Shengwe no hano imbere. Abraham amazi bya kabe ngo rwenda ni chief of the food. Abraham ni babu wa mababu. Abraham ni sogokuruza sogokuru wa mahanga. Sogokuru wa mahanga. Omhanga yose. Turebe uburyo yasengaga. Uwiteka amubonekera amubwira ati Uwiteka abonekera Abraham aramubwira ati ni jewe mana shobora byose aramubwira ni jewe mana shobora byose Imana yivuga ujyutangira imbere yanjye kandi utungane rwose sawa naje nasezera isezerano ryanjye nawe sawa nzakugwiza cyane sawa Abraham Abraham arubama arubama Acha. Uyu ninde Abraham uyu ninde yarasengaga yuwa me nabande nabaseramu akuruka Abraham wafatiye subira Abraham yobu yobu moja ishirini yego yes yobu aha kangahe mwarimu moja ishirini bimwe makumyabiri bimwe makumyabiri rimwe makumyabiri yobu yego ara uba murongo Kamurebe. Yes. Rimwe makumyabiri. Sawa. Haragira ati. Yego. Nuko. Maze yoba hera karahaguka. Yego. Ashishe muri mwitero we. Yego. Arimoza. Yego. Arimoza. Yego. Yikubita hasi. Wiki. Yikubita hasi. Yobu yakoze iki? Yikubita hasi. Yego. Arasenga. Ati. Yego. Uwo magambo yobu yavuze. Umva. Ati ati navuye mu nda ya mama namba yobusa yabaravuga mvuye mu nda ya mama namba yobusa ninde baramubyaye hano afite chemise nzasubira nzasubira ku mama nzasubira mu nda yisi ntacyo nambaye uwiteka ni wabimpaye uwiteka ni we wabimpaye kandi uwiteka ni wabintwaye acha izina ry'uwiteka rishimwe Nibande bakora ibingibi. Nibande basenga gute. Mose. Tujye kwa Mose. Abraham, Yobu, Sahos. Ngwino hano she. Uyu munsi muri ka. Ko mwiruka bavuga byinshi cyane twibere live. Mwibere nawe. Fala raka uko. Itatukana umunani kuvayo. Yego. Haragira ati. Yego. Mose. Mose. Yihutira gucirika umutwe yunamye. Iki? Yihutira gucirika umutwe yunamye. Yego. Yikubita hasi. Aha. Uwo ninde? Mose. Yasengaga yubame. Hasi. Wewe usenga gute. Reka kwiyemera no ku. Mami Yesu azaza kutujana. Mami Yesu azaza tidose tuwa musanga tese musanga bala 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 iyo nagori kusenga yosu kusenga no kuchu iyo siyo kusenga yosu kusenga wale piga tu musenga wale rima kusenga au ya sani na kusenga tafauti ya muisilamu itani kwa nyumu siyamu kwa muisilamu kwa mutu wasie kuwa muisilamu ni kusenga no kusenga gusari ariko gusenga mu cyarabo gusala abana ndabashakamu abana bato munsi mwa buri ngwetu munsi nawo tujye kure bundi rugero uretse nano kwisi no mwishuru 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 gabyo byo babigeze tujye kubaza mwishuru tubaza mwishuru yagiye
abandi she abandi twiga no kutina baravuga ego mbega umunezero we mbega umunezero zava mu ijuru kerele imana yese mu ijuru bamarayika imana bakese mu ijuru mu ijuru mbanza zavuga tunaenda kuuliza ikila hamu sawa sawa mashallah hawa abanga aba wote bose mubona hano mpatie kiti moja sale gatere kamwe eka tutange ingi hii kiti inenewe ni mfano ni urugero mfashanyigisho kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu inebe icyubahiro imana mwijuru Mwenyezi Mungu anakaa katika kiti cha imana iba iri kuyo nebe icyubahiro ameisha sema tumwabudu yavuze ngo tumugaragire wa kwanza kumwabudu uwa mbere kugaragira imana ni wa malaika aba malaika hii ni nebe icyubahiro nebe icyubahiro gusa twajiraya eh wa malaika wanamuzunguka aba malaika rero bakaba bagose ya nebe aha yego sadi ngwino hamu naam sawa sawa fungua pale shehe naam sawa kabisa wanamzunguka sawa dashwe dashwe kahari 11 dashwe kangae karindwe 11 karindwe 11 navuga gute aragira ati tenda buhoro kabisa nuka ba malaika bose mbiki nuka ba malaika bose aba malaika bose bari bahagaze bari bahagaze bagose ya ntebe bagose ya ntebe nababakuru nababakuru zabizima bine abyarisima bine bikubita hasi bubamye mbiki bikubita hasi bubamye mbiki bikubita hasi bubamye yego mbere y'intebe mbere y'intebe imana aba malaika mwijuru bikubita hasi bubamye wewe usenga gute na kubese na magambo bake abafu wewe unamshinda malaika uzuri wewe urushuma malaika ugwiza ushira agahanga ke hasi wewe utahasi mubamye yego imbere y'intebe yego baramyime amara imana bati yego turia kidogo wanasemaga waislamu na wasilamu wakatia kichwa chini yeye washisimutke hasi wako wanaenda kuzimu ngo wali baji kuzimu ngo baji kuzimu na malaika wanaenda kuzimu na malaika leo baji kuzimu si sikia maneno watu wanasema kwa magambo wao kuvuga yeye kwa mahasi bali soma shere baramyimana bati baramyimana bati amen sikia maneno amen amahirwe amahirwe n'icyubahiro n'icyubahiro n'ubwenge n'ubwenge nishimwe nishimwe no guhimbazwa no guhimbazwa utware utware imbaraga imbaraga ibyimana yacireka ju nibande bakorera ngi abayisilamu nibande basenga ku abayisilamu wino twerekewe uko usenga muri bibiri cyangwa urasaba cyangwa urashima cyangwa uritisha wigisha nako ari gusenga she na gusaba gusenga no fawu bitandukanye muhaguru no kwigisha kuri iki muhaguru ndabereko yego Bwana Amerika bavuga Yobu bavuga Abraham bavuga Mose harundi siga ukomeye nimbe harundi siga ukomeye nimbe ariwe Yesu Kristo acha Yesu Kristo eh we yigeza gate aha abana bagende basubire kuje hari turageze kwa Yesu sawa vuga ngo wanyu nubwo satari uwanyu ari uwacu kuko mwanze kwitondera amategeko ye Islam kwitondera amategeko ye yego yego Tuenda kwa Yesu, tuje kwa Yesu. Ese Yesu na yeye alisali vipi? Ese Yesu na yeye gagate. Alisali kama malaika. Ese na yeye malaika. Alisali kama Abraham. Yeye ese na Abraham. Alisali kama Yobu. Ese na yeye Yobu. Alisali kama Musa. Ese na yeye Musa. Alisali kama Muhammad. Ese na Muhammad. Tuone Yesu sasa. Sango ese gagate wa Kristo kwa senga. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu anyiriwe turengezira yukuri n'ubugingo. Mathayo 11:29. Yego. Yesu anasema yego. Tujifunze kwake. Mwemere munyigireho.
twembere kuba bagaragube munyigireho munyigire tugomba kwiga kwane kwa Yesu kwane kwa Yesu bavandimwe katumureho katubeswe soma 14 yego 32 yego umurongo uravuga uti yego soma pole pole yenda gake gakiko mu murongo wa Yesu ugomba gusobanukirwa gusobanurwa ukajya mu mutwe wawe Kwa magambo ravuga uti Yego Yesu asenga na mubabaro Uri kumva Yesu asenga mubabaro Ari igetsimana Ari igetsimana Soma Baje Yesu igetsimana Baje igetsimana Maza bwira bigishwa bati Ubikire nimube mwici hamo mbanze nsenge Mbanze nsenge Arashaka kusenga Kusenga Yesu Arashaka Ajana Petero Ajana Petero Na Yakobo na Yohana atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane Uyu Yesu atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane Arababwira ati yego umutima wanjye ugahinda kenshi kidakunyica mugume hano mube maso Uri kumva mugume hano mube maso mwebye igihe cyo gusenga ko muvuga muhumirize Pomirize dusenge Pasta but humilize to say Yesu nawe mube maso muri kumwe na Yesu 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 yigira imbere ho hato yigira imbere ho hato sobanura hano Yesu amaachana na wanafunzi wake Yesu yigira imbere atarukana n'abigishwa be sisi wa Isilamu kaga wa Isilamu muskitini mu musigiti wakati tunaye tujye gusenga anayeongoza Swala huyo wewe isengesho anatuacha nyuma asiga abaislamu nyuma akaenda mbele wewe akajimbere wenyine anaitwa imamu wewe unaita imamu na kusema na Yesu ukubwa na Yesu ameachana na wanafunzi wake wewe abaislamu nyuma anaenda mbele ajimbere ni kusema na Yesu alikuwa imamu na Yesu yali imamu wabigishwa be takiri Allah Endelea Yesu Yesu yigira imbere ho hato yego yuba mahasi iki yuba mahasi yego yuba mahasi yego asenga Yesu nawe yasenga gayuba me hasi aba malaika barasenga buba me hasi Abrahamu yasenga gayuba me hasi Yobu yasenga gayuba me hasi Mosi na Mosi Mosi yasenga gayuba me hasi Abaisilamu basenga buba me Abaisilamu barasenga buba me hasi Abakristo basenga gute Yesu ama sigaba Elele andiko 17:6 Mathayo Yagero 15:6 Abigishwa abigishwa babyumvise Abigishwa ba Yesu bari kumwe na Yesu Mwebe nabo Babyumvise Yego Bikubita hasi bubamye Wiki Bikubita hasi bubamye Yego Barasenga cyane Abigishwa nabo ba Yesu Basenga kabuba be Hasi bavandimwe Ukuje ku Islam Ukuniko kwicisha bugufi Muje ku Islam Muze ku Islam mu dini ya Yesu Muache muziki Muri kintu by'ingoma Mwe munafata tu kwenye muziki iko tu Ukuje gusasoniza sio mbuga mwimkinira gusa nta gusenga Siku ya kiyama Umunsi umeruka Iyo muziki ndo muvuga Amosi 8:3 Sawa Amosi 8:3 aravuga hati yego uwo munsi indirimbo zo mu rusengero biki indirimbo zo mu rusengero yego zizahinduka umuborogo biki zizahinduka umuborogo yego ni kuwiteka imana ivuga bas Mutegereze kuzaburuga ku munsi imeruka kubera kuruga mubikina gusa ariko mwarimu yego Yesu yego yabafite agakora sibyibuze kamwe hagire uza agatwereke fite telefone giye hagire utwereka examen indirimbo ya Yesu imwe agakora ska Yesu niba urayifite niba uyifite fata telefone muri bibiri atwara telefone indirimbo imwe ya Yesu imwe gusa Yesu mwarimu yego ndamuha amayinite 18 urashizeho ndashizeho ibihumbi 10 zamfau zama yiniti sawa umuntu duha uwo murongo utase bitanze imfura ya bene imfura za bene akwara telefone mwenye iko na nyimbo moja ufite karirimbo kamwe gusa Yesu aliimba Yesu yaririmbaga pia chukua gutwa kwa niwe se yuko n'ubugingo
na uzaja kwa data ama tangwa korele ya Yesu kakoras ka Yesu korele ya Yesu akaririmbo kabigusa iri yitwa vipi ngwino eh anhware ya mafaranga reka ya mafaranga karabaye bina hano kaburi mwitu baraga janye turakubaza niba hano uduhe indirimbo nyimbo moja Yesu aliimba imwe gusa Yesu yaririmbye yanditse uduhe nayo byanditse eh sivugira kuri mikoro nayo nzi ari pareyo narigiye kuririmba eh yeah wiki Vuga kuri microphone. Yonzi nago si aho yandi. Yose wabye pastor niba ari hano akakwibutsa ko pastor. Je vugira kuri mikoro. Narivuze niba ufite pastor ahantu sengera tugwe telefone mu telefone ya pastor wajibukije kaka karirimbo ka Yesu muri Bibiliya ni mu kiye gitabo nuwe murongo. Basi. Narigiye kwiterera gakora akakwese ka Yesu ka Yesu nyine sa nake nake ubera rako twihinduye gakubite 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 Yesu nizira n'ukuri n'ubugingo niho yavuze mumufashe ariko mumufashe Hallelujah. Ni Yesu yanakakubise cyangwa ni makanyu. Ibintu biragyoshye. Urabona ko twebwe abayisilamu nta bugome tugira nta mutima ubitugira. Turasabana. Buri muntu wese akisanzura. Tosha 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 iyi. Tosha kabisa. Matayo. Unachukura siku se. Naam. Kuna siku Yesu Arumusi Yesu alikuwa anaenda fasi yema aje hano watu wakajiandaa kwa kuimba abantu batakutangira kumwitegurisha kuririmba wakawa wanaimba Yesu kwa nakuja batangira kugenda barimba Yesu alikuza sikio vile Yesu alisema umba ubwo Yesu yasababyira musingi habiye na mushel ikirenda 21 Matayo yego haragira ati yego 21 aha kuko biyibwira gati ikirenda 21 yego Kuko yibwira gati Yego ni inkora mwenda we gusandakira Emelea Yesu arahindukira mubogera mubwira ati Yego mwana wanje Mwana wanje komera Komera Emelea kwizera kwawe Yego kuragukijije Sawa umugore akira uwo mwanya Yego Yesu ageze mu muryango w'inzu y'uwo mutware Yesu ageze ku muryango y'uwo mutware abona bavuze imyironji abona bavuze imyironji abantu benshi baboroga yego baririmba nyine bandirimba arabwira ati yego arababwira ati nimuhave acha nimuhave muri cyo gihe muri uwo ni Yesu uwo Yesu arafuku nimuhave nimuhave anafukuza nyimbo arimo arirukana indirimbo nashakira y'imyiro ngini ngoma simatare zindi ngoma seza gitari mushi gihe iyo urabutse ushinze urusengero yego rushiremo umuziki yego abakristo bajyayo nago uzabona abantu nago yabona yari systeme yo gukurura abantu che na sisi tulikuwa tunakaa mikutano arise twagira uno yari pastor arimo twagira dukora manama tunafungua kanisa tugafungura urutorero cyo kwanza tulikuwa tunawaza ikintu cy'ambere twatekerisaga ni korale na muziki ni korale ni muziki cyo cya kwanza cyo cy'ambere sababu iyo ndiyo arme kuko icyo ndiyo hame inakokota watu kurura abantu Pastor hada korale Pastor na udafite korali wala koras cyangwa korasi utapata bata ntabwo wabona abantu Pastor kama afukuze mapepo Pastor iyo taza ngo yukari myuka utabona abantu ntabwo wabona abantu iyo ni vifaa Pastor iyo atahanura ni yabona abantu bakimpumu bwavuye mutuso kujya mu masengero ijana ku ijana shehe ibyo jambo uvuze ni ukuri musongero hagi habapfumu bakiyo
abapfumu barahindutse barahindutse bimukiye mu rusengero bimukiye mu rusengero barabuze barabuze wabasanga mu rusengero wabasanga mu rusengero bakajya kubahanurira nimbe kubaragurira ndufite ikibazo kugira tumaze kuganira sasa tugeze mwanya w'ibaso ahantu abayisilamu batandukaniye abakristo iyo bamaze kwigisha yego batanga ubwisanzure umuntu akabasa sawa kukigutya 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 iwanyu rimwe wabibona iyo bamaze kubyigisha muhita mutaha ku bayisilamu si gutyo abayisilamu bose mubona aha ngaha twese turi abashumba nta nama zibamo mwe rero ko babafata kuba muri intama nyine babatwara gutyo ni ndufite ikibazo ufite ikibazo sabazi ngwino witonde pasibwe ma Christine ariko usengera he nasengeraga mu rwamara ya mbere ndu mu Islamu ariko nza kuba nyine haruko babivugaga ngo ni umukafiri kera yego ko ngatidini yamuba penikota ariko nahajyanwe no kundondora kwabo yego ati nta kintu uzageraho na kimwe na n'umugabo uzabona ubwo ndemera nyine njya ku munyedini ndazenguruka nasengeye n'ahantu yego i Kigali nanone mu gakinjiro yego kuri Sikayi nabo ndagenda ari ugutega n'urutsinaha ngo ngiye gushaka iyo mana ariko ni nk'aho nayo nabonye ariko n'ubundi nko mu nzu yanjye navuga ko n'ahandi gihari ariko barandondoye barandangiza uwi wanjaza gupfuba ndi umupfakazi yego ariko nsigaye aho ngeze nsigaye nifuza hamwe nasengeraga ku musigiti wa rwamara ya mbere yego naharuguru twajyaga kuri ahantu turakome yego tukajyayo nta kibazo ariko aho mbere uyu mugore sinongeye guhura n'abayisilamu tuvuye ubu ariko ndabakunda numva nagaruka mu idini